ndagusoje muvandimwe tugiye kubana muri kano kanya ubwo tugiye kuganira amagambo meza afite umutwe uvuga ngo itsinda ridasanzwe. Tugiye kuganira turibukiranya ko ari uruhererekane rw'ibyigisho bitandukanye byagiye bitambuka kuva iyi coronavirus yatangira. Hari ibyigisho bitandukanye twaganiriye. Icya mbere twaganiriye cyari gifite umutwe uvuga ngo nubwo bisharira birimo umugisha. Icya kabiri twaganiriye cyari gifite umutwe uvuga ngo ni Musa yiherereye mu ruhuke. Icya gatatu cyari gifite umutwe uvuga ngo itegeko ryikubagaho. Icyigisho cya kane twaganiriye cyari gifite umutwe uvuga ngo ibyiringiro hirya y'igituro. Icyigisho duheruka kuganira cyari gifite umutwe uvuga ngo cya gatanu cyari gifite umutwe uvuga ngo amababa abiri y'ingenzi. Niba warabikurikiye neza ndiringira yuko umugambi w'Imana muri buri cyigisho wagiye ugerwaho. Aka kanya rero tugiye kuganira icyigisho cya gatandatu muri ibi bihe gifite umutwe uvuga ngo itsinda ridasanzwe. Icyigisho kivuga ngo itsinda ridasanzwe ndakurarikira kugikurikira cyane kuko hari icyo Imana yifuza kumbwiriramo, hari n'icyo Imana yifuza nawe kukubwiriramo. Nguhaye ikaze rero muri kano kanya kugira ngo umugambi w'Imana kuri wowe no kuri jye ubashe kugerwaho. Nk'uko bisanzwe uracyari kumwe na Tuyisenge Elad. Reka dusenge. Gitari cy'amahanga, mubyeyi mwiza w'urukundo rwinshi, turagushimiye uhabwa icyubahiro. Tugushimiye cyane ko na n'uyu mwanya ukitwa ndiho kandi uracyicaye ku ntebe y'ubwami budashira, kandi isi yose uyifite mu biganza, kandi icyizere na none dufite ni uko ijuru ryose riri ku izamu rya mwene muntu kugira ngo Satani adahitana inyoko muntu yose. Niyo mpamvu aka kanya tunejejwe cyane no gucira gufi imbere yawe kugira ngo ijambo ryawe ugiye gutambutsa binyuze mu nyandiko wandikishije, haba agiye ugiye kurivuga, haba n'undi wose uzaryumva, rigere ku ntego, kandi buri nyuguti yose umwuka w'Imana yihuremere. Icyo twifuza kimwe ni uko imbaraga y'ijuru ihindura imibereho, yahindura imitima yacu. Kandi igihe tumaze mu bwami bw'icyaha, turaguhendahenda cyane mwami ngo dushoboze kugira amateka mashya mu bwami bwawe, dushoboze gusezera ubwami bw'umwijima. Izina rya Yesu. Amen. Nk'uko mbikubwiye tugiye kuganira amagambo avuga ngo itsinda ridasanzwe. Itsinda ridasanzwe ni icyigisho nifuza ko twashingira mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya gatandatu umurongo wa gatatu kugeza ku murongo wa cumi. Urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya gatandatu umurongo wa gatatu kugeza ku murongo wa cumi handitswe amagambo avuga ngo ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo, ahubwo ku kintu cyose twiha agaciro nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo, twihangana cyane mu makuba, mu mibabaro, mu byago, mu biboko, mu mazu y'imbohe, mu midugararo, mu mihati, tuba maso, twirirwa ubusa, dufite umutima uboneye, dufite ubwenge, tutarambirwa, tugira neza, dufite umwuka wera, dufite n'urukundo rutabyarya, tuvuga ijambo ry'ukuri, dufite imbaraga z'Imana, kandi dufite intwaro zo gukiranuka z'iburyo n'iz'ibumoso, mu cyubahiro no mu buhemu, mu mugayo no mu mwishimwe. Dutekerezwa ko turi abashukanyi ariko turi ab'ukuri. Dutekerezwa ko turi abatamenyekana nyamara turi ibirangirire. Dusa n'abagiye gupfa ariko dore turi bazima. Dusa n'abahanwa ariko ntitwicwa. Dusa n'abababara ariko twishima iteka. Dusa n'abakene nyamara dutungisha benshi. Dusa n'abatagira icyo bafite nyamara dufite byose. Ndifuza cyane ko twita ku murongo wa 8b kugeza ku murongo wa 10. Dutekerezwa ko turi abashukanyi ariko turi ab'ukuri. Dutekerezwa ko turi abatamenyekana nyamara turi ibirangirire. Dusa n'abagiye gupfa ariko dore turi bazima. Dusa n'abahanwa ariko ntitwicwa. Dusa n'abababara
ariko twishima iteka. Dusa n'abakene nyamara dutungisha benshi, dusa n'abatagira icyo bafite nyamara dufite byose. Aya magambo ya Pawulo ndifuza ko twayumva neza dukoresheje amagambo Ellen G. White yanditse mu gitabo cyitwa Uwifuzwa Ibihe Byose, ku cyigisho cya 31 gifite umutwe uvuga ngo icyigisho cyo ku musozi. Icyigisho cyo ku musozi, icyigisho cya 31 mu gitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose, turasoma ku ipaje 203, turasoma ku gika cya 4. Handitswe ngo imitima yemera imbaraga ya Mwuka Muziranenge ni imiyoboro Imana inyuzamo imigisha yayo. Abakorera Imana baramutse bakuye ku isi, ndetse na Mwuka wayo agakurwa mu bantu, isi yaba isigariye kumwirare no kurimbuka. Ibyo bikaba ari byo ngaruka y'ubutware bwa Satani. Nubwo bakora ibibi batabizi, burya imigisha babona muri ubu buzima bayikesha ko ku isi hari abantu b'Imana babandi basuzugura bakanakandamiza. Ndashaka ko twita kuri aya magambo. Abakorera Imana baramutse bakuwe ku isi, ndetse na Mwuka wayo agakurwa mu bantu, isi yaba isigariye kumwirare no kurimbuka. Ibyo bikaba ari byo ngaruka y'ubutware bwa Satani. Nubwo abakora ibibi batabizi, burya imigisha babona muri ubu buzima bayikesha ko ku isi hari abantu b'Imana babandi basuzugura bakanabakandamiza. Nagira ngo muri kano kanya igihe turi kwiga amagambo avuga ngo itsinda ridasanzwe, nagira ngo twongere dutekereze kuba izuba riva, kuba imvura igwa, kuba abantu bateka ibyo kurya bigashya, kuba abantu bagenda mu muhanda mu byuma bitandukanye bakagera iyo bagiye, kuba igogora rikemera, ndetse no kuba imyanya yose igize umubiri ikora bikemera. Nagira ngo muri kano kanya buri wese azirikane yuko ibi bari umuntu wese abikesha ko mu isi hakiri itsinda ridasanzwe, iri ryiswe abakorera Imana. Ndasubiramo amagambo: abakorera Imana baramutse bakuye ku isi, ndetse na Mwuka wayo agakurwa mu bantu, isi yaba isigariye kumwirare no kurimbuka. Ibyo bikaba ari byo ngaruka y'ubutware bwa Satani. Nubwo abakora ibibi batabizi, burya imigisha babona muri ubu buzima bayikesha ko ku isi hari abantu b'Imana babandi basuzugura bakanabakandamiza. Ndagira ngo twongere dutekereze ikintu kimwe. Sodomu, kuba izuba ryayo rikihava, Sodomu kuba hari hakiri ibintu bisa naho ari ubuzima bukomeza, ukabona abantu baranezerewe, ibyo byose babikeshaga Loti wari ukiri muri Sodomu. Ariko igihe cyose Sodomu yavuye muri Sodomu, uwubaha Imana wese, umwana w'Imana akava muri Sodomu, igihe umwana w'Imana wese yavaga muri Sodomu, Sodomu yagwiriwe n'akaga gateye ubwoba kuko nta mwana w'Imana wari ukiyirimo. Mu isi yo kwa Nowa, iyo dusomye inyandiko itubwira mu itangiriro igice cya 6, isomo riravuga ngo Imana irivugira iti umwuka wanjye ntazahora ruhanya n'abantu iteka kuko ari abantu b'umubiri. Ugakomeza hepfo, inyandiko igaragaza yuko igihe cyose Nowa yari atarafunga inkuge, aho mu gihe cye babonaga izuba bakabona ibyo kurya, ubuzima bugakomeza kugenda neza kandi abantu bakabwishimira. Ariko igihe cyose Nowa yari amaze kwinjirana mu nkuge, nabo baha Imana bose, abana b'Imana bose bakajya mu nkuge. Icyo gihe inkuge imaze gukingwa na marayika, isi yavuyemo abana b'Imana, yatangiye gusarura ubugome bwa Satani. Ndongera ngo nongere nsubiremo amagambo, twongere tuzirikane iby'iri tsinda ridasanzwe. Abakorera Imana baramutse bakuye ku isi, ndetse na Mwuka wayo agakurwa mu bantu, isi yaba isigariye kumwirare no kurimbuka. Ibyo bikaba ari byo ngaruka y'ubutware bwa Satani. Nubwo abakora ibibi batabizi, burya imigisha babona muri ubu buzima bayikesha ko ku isi hari abantu b'Imana babandi basuzugura bakanabakandamiza. Ndagira ngo twongere tubitekereze neza. N'uyu munsi kuba isi igifite agahenge, izuba riva,
ukajya kubona uburakeye wagiye kuryama ukabona burakeye, ugakora ugakora ukabona burije, iryo bisikana ry'amanywa nijoro, amasaha agenda, abantu barya, gahunda zose zikomeza. Ndagira ngo nongere nibutse abantu yuko nuko abana b'Imana bakiri mu isi rutatarava i Sodomu, n'ubundi ubuzima muri Sodomu bwarakomeje. Ariko igihe Loti yari amaze gutera intambwe yemereye Imana agakura ibirenge bye muri Sodomu, umujinya w'Imana wageze kuri Sodomu. Igihe cyose Loti yari akiriyo, ubuzima bwari bumeze neza. Kandi nanone igihe cyose Nowa yari agifunguye inkuge, ubuzima bwasaga n'ubusanzwe, abantu bakomeza kubwishimira mu gihe cye. Ariko igihe marayika yari amaze gufunga inkuge, agafungiranira mu nkuge abubaha Imana, abana b'Imana, bagakurwa mu isi y'icyo gihe yari imaze gukabya ubugome, umva umujinya w'Imana wageze kuri iyo si n'uyu mwanya. Igihe cyose abana b'Imana bakiri ku isi, abanyabyaha ndetse n'isi muri rusange izakomeza kungukira mu byiza Imana iha abana bayo, bikagera no ku bandi. Inyandiko ihamya yuko Imana ivubira imvura ababi n'abeza. Iyaba Imana yavubaga imvura mu bana bayo gusa, iyaba Imana yatangaga izuba ku bana bayo gusa, nta munyabyaha n'umwe wagombye kuba kiriho. Rero ari ibiriho muri iyi minsi bisa naho byateye abantu ubwoba, bisa naho abantu bavuze menshi. Ariko ndagira ngo nongere nkubwire, igihe cyose umwana w'Imana akiri ku isi, imbabazi z'Imana n'ijisho ry'Imana rizakomeza kuba kuri iyi si. Ikindi kandi, ingabo zo mu ijuru zose zizakomeza kuba ku izamu kugira ngo Satani ativugana inyokomuntu yose. Ndagira ngo dutekereze aya magambo. Abakorera Imana baramutse bakuye ku isi, ndetse na mwuka wayo agakurwa ku bantu, isi yaba isigariye ku mwirare no kurimbuka. Ibyo bikaba ari byo ngaruka z'ubutware bwa Satani. Nubwo abakora ibi batabizi, burya imigisha babona muri ubu buzima bayikesha ko ku isi hari abantu b'Imana, babandi basuzugura bakanabakandamiza. Reka dutange izindi ngero. Iyo dusomye mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya kabiri, dusoma umwami Nebukadinezari arota inzozi. Izo nzozi ahamagara abo yitaga abanyabwenge mu gihe cy'ingo baze bazisobanure. Bahageze inzozi ntibazibuka, ntibashobora no kuzisobanura. Umwami Nebukadinezari aca iteka avuga yuko abanyabwenge bose bari Babuloni bagomba gupfa. Kandi ndibutsa ko atari ubwa mbere n'ubundi abantu iryo teka ricibwa, kuko n'ubundi mbere y'icyo gihe hari iteka ryigeze ricibwa, hagira abandi bantu bakomeye babubatsi bicwa ku mpamvu y'uko hari ibyo batari bujuje. Rero si igitangaza n'abo bari gupfa. Nuko mu gihe hari hateguwe icyo twakwita nka jenoside igendereye gukuraho abanyabwenge bose b'i Babuloni, bajya kureba witwariyo ajya kureba Daniyeli kugira ngo nawe yicwe hamwe na bagenzi be. Daniyeli abyumvise aramubwira ati, nyemerera unsabire umwami igihe kugira ngo umwami tuzamumenyeshe iby'inzozi n'ubusobanuro bwazo. Nuko ariyo ki aragenda abwira Nebukadinezari, wabisoma mu Daniyeli igice cya kabiri, ni inkuru izwi ariko y'ingenzi yatwigisha ikintu gikomeye. Nuko ubusabe bwa Daniyeli buremerwa, Daniyeli ikintu yagiye gukora ni ikintu gikomeye. Daniyeli yaragiye abibwira bagenzi be batatu, yari afite itsinda ryo gusenga rikomeye rifite imbaraga. Ndagira ngo nongere nibutse abantu muri ubu buzima, baca umugani w'Ikinyarwanda ngo ntawigira n'umugore w'umwami yati yakotejwe. Igihe wifungiraniwe mu Kristo bwawe wenyine nk'aho ijuru ari iryawe wenyine, umenye ko hari ikibazo. Daniyeli yari afite itsinda rya batatu, abantu bari bafitanye isano y'amaraso. Aragenda ababwira uruba ikibazo bahuye nacyo, ababwira ko babonye ikiraka cyiza. Bari babonye ikiraka cyo guhagararira Imana mu gihugu cy'abapagani. Uyu munsi tujya dutsindwa cyane igihe tubonye ikiraka nk'icyo,
ugasanga ntabwo duhagarariye Imana muri Babuloni cyangwa se mu Egiputa n'ahandi. Nuko icyo bakoze ntibagiye kuraguza, ntibagiye n'ahandi, ahubwo icyo bakoze barwanishije amavi, barasenga barasenga barasenga, banga kurekura Imana, barayigundira kugeza igihe Imana itabariye. Imana yacu yo mu ijuru, amagambo nisome yavuga yuko abashakira Imana mu rwiherero batazigera bingingira ubusa. Nuko Daniyeli ahishurirwa ibyo bihishwe ku bufatanye n'itsinda ryo gusenga ryari ryamutije amaboko, barapfukama bashimira Imana ko yihesheje icyubahiro. Daniyeli aragenda n'ubundi abwira Nebukadinezari inzozi, muzabisoma uko byagenze. Biza kurangira Nebukadinezari anyuzwe, ashimishwa n'uko habonetse Imana yo mu ijuru ishobora gusobanura ibihishwe byananiwe n'Imana zo mu isi. Nuko Daniyeli Imana iramukoresha kuko yifuzaga kwigisha icyigisho kitazibagirana, haba kuri Nebukadinezari, haba mu Babuloni n'abahandi ndetse natwe uyu munsi. Daniyeli aburizamo jenoside ya Nebukadinezari yari igendereye kurimbura abanyabwenge bose b'i Babuloni. Amagambo yavuze ngo abakorera Imana baramutse bakuye ku isi, isi yabisigariye kumwirare no kurimbuka. Iyo Daniyeli aza kuba atari muri Babuloni igihe yateka ryacibwaga, nakabuza uwitwa umunyabwenge wese w'i Babuloni yari gupfa, kandi sinzi amaherezo ya Nebukadinezari, byashoboka ko yari kwimanika cyangwa se bikagenda ukundi, kuko yari yagize umutima uhagaze. Ntiyari atuje, ntiyashoboraga kurya, ntiyashoboraga kuryama, ntiyashobora gusinzira, ubuzima bwari bwahagaze. Iyo Daniyeli aza kuba atari i Babuloni, Babuloni ikabura umwana w'Imana witwa Daniyeli n'abari abasore bandi batatu, ubuzima i Babuloni bwari guhagarara. Ndagira ngo ntange urundi rugero rwa kabiri. Iyo dusomye itangiriro igice cya 41, tuhabona umwami arota inzozi nanone, azirose we ntiyazibagiwe yarazibutse, ahubwo agira ikibazo cy'ubusobanuro bwazo. Muri inyandiko igaragaza yuko Yosefu yari amaze iminsi ari muri gereza, mu buryo bw'Imana, Imana ya Mana nziza ukuntu ica inzira, Imana yacu y'urukundo ica inzira aho. Kandi harimo icyigisho gikomeye. Igihe Yosefu yari ari muri gereza si ubwa mbere n'ubundi yasobanuye inzozi, nuko Daniyeli Yosefu asobanura inzozi, uwazisobanuriye bari bafunganywe, aramubwira ati nyamuna nugera iyo ugiye uzanyibuke. Nuko agezeyo ntiyamwibuka, ahubwo aramwibagirwa. Nuko uwitwa Yosefu akomeza kuba muri gereza. Hari icyigisho numva na twabanza tugakura aho ngaho. Imana yemeye ko Yosefu ajya muri gereza atari ukumwanza, ahubwo ashaka kumwigisha icyigisho gikomeye cyo kuyiringira. Yosefu ageze muri gereza yibagiwe Imana, yibagirwa ko Imana ifite inzira zo kumukura muri gereza. Abwira umwana w'umuntu upfa, aramubwira ati nugera mu bwami bwawe nyamuntu uzanyibuke. Shima Imana yuko yabwiye uwo muntu wari uvuye aho muri gereza ngo azamwibagirwe, kugira ngo abone uburyo Yosefu yakwibuka Imana. Nuko Yosefu igihe kiragera ategereza ko awundi amwibuka biranga. Nuko Yosefu icyizere yari afitiye umuntu kirashira, igihe cyari gishize Imana yaciye inzira. Iyo dusomye mu gitabo Wifuzwa Ibyo Byose paje 222 igika cya mbere, haranditswe ngo muri buri kintu cyose kiturushya abafite uburyo yaduteguriye tuzakiriramo. Data wo mu ijuru afite inzira 1000 zo kuducishamo, kandi nta kintu na kimwe tuziziho. Ndasubiramo, muri buri kintu cyose kiturushya abafite uburyo yaduteguriye tuzakiriramo. Data wo mu ijuru afite inzira 1000 zo kuducishamo, kandi nta kintu na kimwe tuziziho. Yosefu ntabwo yari azi yuko Imana ifite inzira zirenga 1000 zo kumukirizamo akava muri gereza, kandi atiringiye umuntu ahubwo yiringiye Imana. Mu buryo bw'Imana, Imana yemera yuko umwami arota inzozi. Noneho ahubwo
habuze umuntu uzisobanura wa wundi wari warageze ibwami yaribagiwe Yosefu aza kwibuka ko muri gereza yahasize umuntu witwa Yosefu wamusobanuriye inzozi. Nuko mu buryo bw'Imana Yosefu arahamagarwa asobanura izo nzozi kandi inzozi neza umwami aranyurwa. Biza kurangira Yosefu mu busobanuro bw'inzozi yagaragaje yuko agiye kubaho inzara, kandi nk'igisubizo cy'inzara hagomba gutoranywa umuntu nibura w'umunyabwenge ushobora guhunika imyaka mu gihe kirekire bitewe n'inzozi yari yasobanuye, kugira ngo abantu nibura bazabashe gukomeza kubaho mu gihe cy'inzara yari iteye ubwoba. Nuko nihuse muri icyo gice cya 41 cy'itangiriro hagaragaza yuko umwami byamurenze aravuga ngo twakura he undi muntu umeze nkawe, umunyabwenge umeze nkawe ufite umwuka w'Imana, atahubwo nkweguriye igihugu cyose. Muzasoma uko inkuru ikomeza ivuga. Biza kurangira uwitwa Yosefu yeguriwe igihugu cyose cya Egiputa, ahinduka manager, ahinduka jela, ahinduka umuzezwa bintu w'ibintu byose biri mu Egiputa. Yosefu atangira akazi ko guhunika astock ikitwi imyaka itandukanye izabasha gutunga Egiputa. Nimusoma neza muzasanga atari Egiputa gusa, kuko muzasanga hari n'andi mahanga yo hanze yazaga guhahayo. Maze Yosefu ahunika imyaka itandukanye. Ikibazo ikigisho turi kwiga cyabango itsinda ridasanzwe, tubikomoje kuri aya magambo avuga ko abakorera Imana baramutse bakwiye ku isi, isi yari isigariye kumwirahe no kurimbuka. Yosefu yagobotse igihugu cya Egiputa. Egiputa yari ihanganye n'inzara. Ndibaza iyo Egiputa itagira Yosefu, Yosefu yakurwa mu Egiputa byari kugenda bite? Nta gushidikanya Egiputa yari guhirima, kuko mu bigaragara Imana yemeye ko Yosefu aba mu Egiputa kubera misiyo runaka, kubera inshingano runaka. Ndibutsa buri wese ukurikiye icyigisho, ndamwibutsa ikintu gikomeye, ntabwo nzagukorera nta nubwo nzahuri, ariko ihame nuko ahantu uri, ahantu ukorera, ntabwo uriyo kubera impanuka, uriyo kubera umugambi w'Imana. Iki kintu ndagira ngo cyumve neza, uriyo kubera impamvu. Imana yemeye ko Yosefu aba mu Egiputa kugira ngo ayihagararire. Imana yemeye ko Daniyeli aba mu Egiputa, yemeye ko Daniyeli aba i Babuloni kugira ngo ayihamye. Nawe birashoboka yuko impamvu uri muri ako kazi ari ukugira ngo uhagararire Imana. Bijya bitera agahinda Imana iyo yemeye kuba muri pozisiyo runaka, uba mu mwanya runaka, uba ahantu runaka, ariko bikarangira uhagarariye Satani aho kugira ngo uhagararire Imana. Haracyari ibyiringiro uyu munsi, ushobora kongera ukibuka misiyo yawe, ukibuka inshingano yawe, ushobora kongera guhagararira Imana bikemera. Ya nicyo navugaga, iyo Egiputa itagira Yosefu yari guhura n'ibibazo bikomeye. Abana b'Imana baramutse bakuye ku isi, isi yahura n'ingorane. Urugero rwa nyuma kuri ingingo, igitabo cya 2 cy'Abami igice cya 5 umurongo wa 2 n'uwa 3, aha twasoma ibya Namani. Inyandiko igaragaza yuko hari haranyazwe agakobwa kakaja kavuye muri Isiraheli. Ako gakobwa kakaja kari mu rugo aho kwakoraga kwa Namani, kitegereje kabona Namani arwaye ibibembe, karamugira karavuga kati nyamara Namani aramutse abyemeye akajya muri Isirayeli, yamenya yuko muri Isirayeli hari Imana, amurangira umuti muri Isirayeli iwabo. Nimusoma igice cya 5 muzasoma murebe uko byarangiye. Byarangiye Namani yumvise inama y'umuja, aragenda ku byagenze, birangira huye na Elisa ajya muri Yorodani ari birakarindwi ava makize. Namani ntiyava akize ibibembe by'umubiri gusakira n'ibembe by'umutima aribyo by'icyaha, ahava amenya Imana ya Isirayeli. Icyigisho kiri aha ni ikihe? Mbese byari kugenda bite iyo kwa Namani mu gihugu cy'Isiriya iyo hataba agakobwa kakasha, umwana w'Imana w'umuja wo muri Isirayeli, iyo atahaba byari kugenda bite? Ndacyari kubwira buri wese yuko abana b'Imana baramutse bakwiye ku isi,
isi yawe umwanda, isi yawe umunuko, isi yakuzura agahinda, isi yakuzura intimba, n'ibi bitubona uyu munsi biri mu rukundo rw'Imana. Rero aya magambo ndagira ngo muyumve n'ay'imbaraga. N'aya magambo nabasomeye mu gitabo cy'Uwifuzwe Byose, igitabo cyiza cyane umuntu wese akwiye gutunga. Ushobora kuba nawe utagifite, wenda ukaba ugikeneye, ni igitabo cyiza cyane umuntu wese, atari ngombwa umudivantiste. Iki gitabo umuntu wese akwiye kugitunga, igitabo cyitwa Uwifuzwa Ibihe Byose. Ntabwo ushobora kuba utari umudivantiste, ni igitabo kitazagongana n'amahame yawe uramutse ugitunze, ntabwo wagira ibibazo by'amahame yawe. Ni igitabo cyiza kigisha umuntu Yesu, kikamufasha, kikamwigisha iby'agakiza. Ushobora kuba utagifite, nawe ndakugira inama, niba ugikeneye ushobora kunyandikira kuri telefone yanjye ya WhatsApp 0788 633 5361. Ushobora kucyumva iki cyigisho utari bone WhatsApp, ushobora no kunyandikira kuri Facebook yanjye, amazina yanjye n'ubundi ni Tuyisenge Elad. Ushobora gusa kunshaka kuri Facebook, maze nawe iki gitabo kikakugeraho. Nk'uko hari benshi bagiye banyandikira bavuye kuri Facebook, ibitabo nagiye mvuga bitandukanye bikabageraho, nawe iki gitabo ushobora kukitungira. N'amagambo meza dusomye kuri page 223, iki gika cya kane avuze ngo abakorera Imana baramutse bakwiye ku isi, ndetse na mwuka wayo agakurwa mu bantu, isi yaba isigariye ku mwirare no kurimbuka. Ibyo bikaba ari byo ngaruka y'ubutware bwa Satani. Nubwo abakora ibibi batabizi, burya imigisha babona muri ubu buzima bayikesha ko ku isi hari abantu b'Imana babandi basuzugura bakanabakandamiza. Ndagira ngo dutekereze, turacyari kuganira ikigisho kivuga ngo itsinda ridasanzwe. Itsinda ridasanzwe niyo magambo tukiri kuganiraho. Ndagira ngo dusome mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 7 umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 3, kugira ngo turusheho kumva neza iby'iri tsinda ridasanzwe. Ibyahishuwe igice cya 7 umurongo wa mbere kugeza kwa 3. Impamvu nifuje ko nsoma aya magambo yo mu Byahishuwe ni ibintu n'imvura mbonye mu kanya. Aho ntuye haguye imvura inyigisha ikintu gikomeye. Haguye imvura, yari imvura nyinshi. Ni imvura yaguye habanje kuva izuba ryinshi, kandi amahindi yatangiye kugwa hakiri izuba. Amahindi aragwa, imvura iragwa, kugeza ubwo natekereje ibintu bikomeye. Imvura byaje kugeza ubwo ihita, ariko nabaye nk'ubibara, amahindi yamaze, imvura yahise, amahindi amara hanze isaha ishobora kubirenga akiri aho ngaho nayarebye. Nibaza ikintu gikomeye, nagerageje gusohoka hanze ndeba ibi bintu byagiye byangirika, imyaka y'abaturage yangiritse, ibintu bitandukanye byangiritse, byangije ikintu gikomeye. Nongera gutekereza uburyo Imana idufatiye runini. Niba imvura nk'iyi igwa mu kanya gato, ibintu bigahinduka gutya. Niba hari akantu runaka kakaba, ibintu bikangirika bikomeye, byanyigisha ikintu gikomeye, numva tudakwiye kubitesha agaciro. Ndashimira Imana yuko imbaraga z'ijuru zikiri ku izamu. Nibajije iyaba Imana yari iri kuyimiyaga, ndetse mu isi byagenda bite? Nicyisho gikomeye. Reka tubanze dusoma aya magambo. Ibyahishuwe igice cya 7 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3 haranditswe ngo, hanyuma y'ibyo mbona abamarayika 4 bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga ine yo mu isi, kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose. Mbona na marayika wundi azamuka ava iburasirazuba afite ikimenyetso cy'Imana ihoraho, arangurura ijwi rirenga abwira abamarayika 4 bahawe kubabaza isi n'inyanja ati, ntimubabaze isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Ndashaka ko dutekereza kuri aya magambo mu buryo bwihariye. Ndifuza ko twongera tukayasoma maze nkagira icyo nyavugaho. Icyigisho tukiri kwiga kiravuga ngo itsinda ridasanzwe. Hanyuma y'ibyo mbona abamarayika 4 bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga ine yo mu isi, kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose. Mbona na marayika wundi azamuka ava iburasirazuba
afite ikimenyetso cy'Imana ihoraho, arangurura ijwi rirenga abwira abamarayika bane bahawe kubabaza isi n'inyanja ati, ntimubabaze isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Nifuza ko twatekereza kuri aya magambo. Aya magambo nifuza gusoma mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze, mu gitabo cy'Igifaransa, Premier Écrit, ni ku ipaje 38. Mu Kinyarwanda ni ku ipaje 50. Mu Kinyarwanda cya kera no mu Cyongereza naho ni ku ipaje 38, ariko mu Kinyarwanda cy'ubu mu gitabo ndi gukoresha ni ku ipaje 56, igika cya kabiri n'icya gatatu. Ni ku ngingo ivuga ngo gushyirwaho ikimenyetso. Inyandiko z'ibanze, igitabo cyiza, nabwo babyikeneye nabwo ushobora kunyandikira hahandi. Ushobora kunyandikira niba ukeneye cy'Ikinyarwanda, cy'Igifaransa se cyangwa cy'Icyongereza, ushobora kukikugezaho ku buntu, nawe ukigira byinshi biri muri icyo gitabo. Inyandiko twahawe z'ingenzi zidufasha kandi dushobora gutunga mu matelefone yacu no mu mamashini yacu ku buntu, bikatugirira umumaro. Turasoma amagambo avuga ngo, nabonye abamarayika bane bahawe gukora umurimo mu isi kandi bari bagiye kuwurangiza. Yesu yari yambaye imyambaro y'ubutambyi, yitegerezanyaga impuhwe abasigaye, maze azamura amaboko ye arangurura n'ijwi ry'imbabazi agira ati, amaraso yanjye Data, amaraso yanjye, amaraso yanjye, amaraso yanjye. Hanyuma mbona umucyo mwinshi cyane uturutse ku Mana yari yicaye kuri iyo ntebe y'ubwami yera, maze umurikaho Yesu ari. Nuko mbona umumarayika woherejwe na Yesu aguruka bwanga, asanga abamarayika bane bahawe umurimo bagomba gukora ku isi, azunguza cya kintu yari afite mu kuboko kwe kandi arangurura n'ijwi rirenga ati, muwemuretse, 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 kugeza igihe abagaragu b'Imana barangirije gushyirwa ikimenyetso mu ruhanga. Aya magambo ni meza, bafitanye isano n'aradusomye avuze ngo, hanyuma y'ibyo mbona abamarayika bane bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga niyo mu isi kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose. Mbona na marayika wundi azamuka ava iburasirazuba afite ikimenyetso cy'Imana ihoraho, arangurura ijwi rirenga abwira abamarayika bane bahawe kubabaza isi n'inyanja ati, ntimubabaze isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Nabonye abamarayika bane bahawe gukora umurimo mu isi kandi bari bagiye kurangiza. Yesu yari yambaye imyambaro y'ubutambyi. Icyitonderwa, igihe Yesu acyambaye umwambaro w'ubutambyi bisobanuye ngo turacyafite umuvugizi. Umuntu ashobora kwihana bikemera, umuntu ashobora gusaba imbabazi bikemera, umuntu ashobora kwatura ibyaha bye akababarirwa, umuntu ashobora kwiyunga n'Imana n'abantu bikemera. Turashimira Imana yuko uku kwinginga kwa Yesu kwabaye acyambaye umwambaro w'ubutambyi. Yitegerezanyaga impuhwe abasigaye, maze azamura amaboko ye arangurura n'ijwi ry'imbabazi agira ati, amaraso yanjye Data, amaraso yanjye, amaraso yanjye, amaraso yanjye. Aha ngaha biragaragara yuko umurimo wari ugiye kurangira ngo imbabazi zirangire, ariko Yesu arebye mu isi hari icyo yabonye. Hanyuma mbona umucyo mwinshi cyane uturutse ku Mana yari yicaye kuri iyo ntebe y'ubwami yera, maze umurikaho Yesu ari. Nuko mbona umumarayika woherejwe na Yesu aguruka bwanga, asanga abamarayika bane bahawe umurimo bagomba gukora ku isi, azunguza cya kintu yari afite mu kuboko kwe kandi arangurura n'ijwi rirenga ati, muwemuretse, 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 kugeza igihe abagaragu b'Imana barangirije gushyirwa ikimenyetso mu ruhanga. Nuvuga ngo igihe imbabazi zari zigiye kurangira mbere yuko Yesu yambura imyambaro ya gitambyi, yarebye mu isi, iyi si yacu, abona bamwe i Kigali, bamwe mu Ruhango, bamwe mu Rwanda, bamwe mu Buraya, bamwe muri Aziya, bamwe muri Amerika, ahantu hatandukanye, abona benshi batari bashyirwaho ikimenyetso cy'Imana ku mpamvu zinyuranye, maze aringinga, aradushebekera, araduhendahendera kugira ngo nibura hongerwe igihe, kugira ngo nibura wowe cyangwa cye tuboneke mu mugabane w'abazashyirwaho ikimenyetso cy'Imana bakabarirwa mu baneshi. Dushimire Yesu ko yatwingingiye, ko yadushebekeye, kugira ngo nibura atazagira urimbuka bimukomotseho, atazagira urimbuka biko kubw'uburangare cyangwa se kubw'ikindi, nibura kugira ngo ijuru ritange abagabo yuko ntacyo ritakoze. Nk'uko mu gihe cyo kwa Nowa Imana yongereye igihe, ni nako natwe yatwongereye igihe. Tuzirikane ko isi yacu yahawe imyaka 600, iyo myaka yararangiye.
turi mu kinyagihumbi cya turi mu kinyagihumbi cya karindwi. Ndabibutsa yuko ikinyagihumbi cya karindwi ntabwo byari umugambi w'Imana yuko tuba tukiri ku isi, tukiri kubabarira mu isi. Ikinyagihumbi cya karindwi twagombye kuba turi kumwe n'Imana mu bwami bwo mu ijuru. Ibyaha byacu, kutihana kwacu, kutizera kwacu, kubaho nk'abisi, nibyo biduhejeje muri iyi si y'amarira. Ariko ndashimira Imana yuko n'ubundi vuba bidatinze uwo twategereje azaza atujyane iwacu. Amagambo ari ku gika cya gatatu aravuga ngo mbaza marayika twari kumwe kunsobanurira ibyo numvise n'icyo abo bamarayika bane bari bagiye gukora. Yambwiye ko Imana ariyo yahagaritse izo mbaraga kandi ko yahaye abamarayika bayo kurinda ibyo ku isi byose, ko abo bamarayika bane bahawe imbaraga n'Imana kugira ngo bafate imiyaga yo mu birere bine kandi bakaba biteguye kurekura iyo miyaga. Ariko kubwo amaboko yabo yitegura kurekura n'iyo miyaga igiye gutangira guhuha, ijisho rya Yesu ryuje impuhwe ryitegereje abasigaye batashyizweho ikimenyetso, maze yereka se ibiganza amwinginga amubwira ko yasheshe amaraso ye ku bwabo. Hanyuma undi mumarayika aroherezwa ngo agaruke bwanga asange ba bamarayika bane ababwire gukomeza iyo miyaga kugeza igihe abamarayika b'Imana bamarira gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rwabo. Amagambo meza. Ijisho rya Yesu ryuje impuhwe ryitegereje abasigaye batashyizweho ikimenyetso, maze yereka se ibiganza amwinginga amubwira ko yasheshe amaraso ye ku bwabo. Muvandimwe, ndagira nkubwire yuko Yesu ugukunda, Yesu nkunda, byamusabye kwinginga, guhendahenda, kugira ngo nibura wowe nanjye tuzaboneke mu mugabane w'abaneshi, mugabane w'abahiriwe, mu mugabane wa babandi Yesu azabwira ngo nimuze mwebwe abo Data yahaye umugisha, murage ubwami bwabatunganirijwe uhereye ku kuremwa ku isi. Ndagira ngo dutekereze mu gihe turi mu gihe cy'icyorezo cya coronavirus COVID-19. Iri ni ishuri ku batuye isi kandi mu ishuri hatangirwamo amasomo. Iryo somo rero turi guhabwa muri iyi COVID-19, gutinda kuryiga bituma abantu benshi basibira, bigatuma tutagraduatinga, tudahindura icyiciro kugira ngo tuzamuke mu ntera Imana tujyane mu rindi shuri. Ndagira ngo mbabwire yuko nta bantu biga mu mwaka umwe ngo umuntu yiga umwaka umwe ajye mu wa mbere ngo arangirize. Oya, tugomba kugraduatinga, tukazamuka, tukimuka, tukajya mu wa kabiri, tukajya mu wa gatatu, tugakomeza kugeza aho Imana yifuza ko twagera. Ndetse amasomo Imana iri gutanga muri iki gihe cya coronavirus COVID-19, waba uri kuyiga neza? Ikintu kibabaje cyane, abantu benshi igihe coronavirus ishobora kuba igiye kurangira, abantu benshi bazasibira. Reka gahinda kwigana n'abanyeshuri bakagusiga mu mwaka ukawiga kabiri cyangwa gatatu, abandi bagakomeza ugasigara. Vandimwe, ndasaba Imana kugira ngo muri iki gihe Imana yemeye ko ibi bihe bitugeraho bimeze bitya, ndasaba Imana ngo isomo yifuza ko twiga turyige vuba, twimuke kugira ngo tujye mu yandi masomo. Bitari ibyo, ntabwo Imana izakomeza gutegereza abantu bose, ahubwo abaryize vuba bazimuka, bazagraduatinga, bimuke bajye mu rindi shuri, mu kindi cyiciro, kugira ngo niba umugambi ndabibutsa ni ukugira ngo abantu bagere ku kigero cy'igihagararo cya Kristo, kandi kugira ngo abantu bange isi bakunde ijuru. Igihe rero abantu isomo ry'Imana batari kuryiga neza, nta kabuza bazitinza mu kibazo, bazitinza mu ishuri, bazitinza mu kigeragezo. Kandi umugambi w'Imana kwari uko abantu baryiga vuba, bakagraduatinga, bakimuka, bakajya mu bindi. Amakuru atandukanye ahantu hamwe na hamwe njya mpamagara nuko tuvuge ku basenga, abasenga benshi iri shuri ry'Imana ribakubise hasi, abadivantiste bamwe bibagiwe ko gahunda zo gutangira isabato, isabato itangira izuba rirenze igasoza izuba rirenze. Benshi barabyibagiwe, benshi babibereye mu mirimo, abandi bibereye mu binyamakuru, abandi bibereye mu bitagira agaciro. Mbega ishuri ry'Imana ngo rirakubita abantu hasi! Iri somo
gutinda kuryiga no kuryiga utabyitayeho bishobora gutera gusibira mu ishuri ry'Imana, kandi abandi zabigisha irindi wowe wiga iryo wagombye kuba warize kera. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Uziga igitabo cy'umugenzi wiga umuntu witwa Mukristo, igihe yageraga mu kazi ko kuruhukiramo yarasinziriye kandi yagombaga kuruhuka, arasinzira akangutse akanguka arebye asanga yakererewe, arirukanka cyane, arirukanka kugira ngo akure mu isheke, kugira ngo arihiremo. Nuko igihe yari ageze kugira ngo yongere agarure ubuyanja, arebye mu isaho ye asanga umuzingo ntawurimo, ararira cyane ati umuzingo mbaye nte, ndapfuye, ngiye hehe, urugendo rwanjye rurahagaze, ndajyaye nta muzingo. Nuko aravuga ati sinshobora gukomeza urugendo ntafite umuzingo, asubira inyuma ajya guhiga umuzingo. Kubw'amahirwe awubona muri ka kazu yaruhukiyemo, awubonye arishima ariko ababazwa n'uko urugendo yagombaga gukora inshuro imwe arukoze inshuro eshatu. Yaragiye ariko ababazwa n'icyo kintu cy'uko urugendo yagombye gukora inshuro imwe arukoze inshuro eshatu. Abantu benshi amasomo bari kwanga kwiga vuba muri iki gihe cya coronavirus COVID-19, bishoboka ko bashobora kuzayiga inshuro eshatu nka Mukristo watawe umuzingo agakora urugendo inshuro eshatu yagombaga kurukora rimwe. Nyamuna, saba Imana ikwigishe vuba icyo yifuzaga kukwigisha muri iyi coronavirus. Ndashimira Imana ko ndi kubona amasomo y'Imana kuri jye muri iki gihe cya coronavirus. Hari abandi bantu nagiye numva bibagiwe yuko igihe amaterano yo ku isabato mu itorero ry'abadivantisti, abantu benshi bibagiwe yuko mu Rwanda amateraniro icyigisho cya mu gitondo ku isabato gitangira saa mbiri za mu gitondo, amateraniro icyigisho cya mu gitondo gitangira saa mbiri za mu gitondo kikarangira saa sita, bamwe batangira saa yine bagasoza saa yine n'igice, ubwo babaye intwari, abandi bigira mu mirima, abandi bigira gusura inshuti, abandi bigira mu mafirme, abandi bigira mu mbega uburyo abantu bari kwisibiza. Uzaganire n'umuntu wasibiye muri kaminuza agakora icyo twita riteke agasubiramo ikizamini, uzamuganirize azakubwira isukari bimusaba n'agahinda agira kubw'uko aba atashoboye kwimukana n'abandi. Uzi kuba abandi bimutse wowe ukajya kwiga isomo aho wavuye bitera agahinda. Badivantisti, ndagira ngo nongere mbasabe, iki ni igihe cyiza kugira ngo Imana yongere itwihererane. Niba uba wenyine, iryo ni ryo torero ryawe, saba Imana ibane nawe, isezerano nuko Imana izabana nawe. Yesu yarabivuze ngo kandi dore ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka. Saba Imana ibane nawe, abamarayika b'Imana bifuza guterana nawe. Niba uri umudivantisti tangira isabato, ijuru irabana nawe. Niba ari gahunda zo ku isabato zikore, uhere saa mbiri ugeze saa sita, ijuru irabana nawe kandi riraguha umugisha. Niba uri mubana nk'umuryango, nyamuna iki ni cyo gihe wa mugabo we ngo umenye ko uri umukuru w'itorero, uri pasitori w'itorero ryawe, umugore w'umudiyakoni kazi, abana bahinduka abaririmbyi, gahunda zose zigende neza. Igihe hari ibintu wirengagiza muri iri shuri, birashoboka yuko abandi babyiga wowe ukazabyiga wenyine. Uko abantu birangaza mu ishuri, uko ibintu byo kurangara no gusiba, reka nkubwire, niba guha riteke cyangwa baguha second sitting, niba gukizamo ikisubiramo cyangwa se ugasibira, uzabage wifashe, nta kintu Imana itakoze. Yesu yarashebetse, araduhenda yendera, hongerwa igihe muri iki gihe cya coronavirus. Nagira ngo ngusabe, nubwo bisa naho ibi bintu bitaturyoheye, ariko umva icyo Yeremiya nawe yanditse mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze. Inyandiko z'ibanze cya gitabo nakubwiye cyiza cyane, hari amagambo meza ahari, ni ku ipaji 59 ku gika cya mbere, ku cyigisho ku ngingo ivuga ngo kugeragezwa ku kwizera kwacu. Haranditswe ngo Imana yanyeretse ko yahaye ubwoko bwayo igikombe gisharira bugomba kunywaho kugira ngo ibweze kandi buboneze. Ni ikinyobwa gisharira kandi bashobora kugitera kurushaho gusharira kubwo kwivovota, kwinuba no kwiganyira, ariko abakira icyo gikombe muri ubwo buryo bagomba kongera kubona ikindi gikombe, kuko icya mbere kitigeze gitera impinduka zari zigamijwe ku mutima, kandi
icya kabiri kitigeze kigira icyo kibamarira, bagomba kubona ikindi kigakurikirwa n'ikindi kugeza ubwo kizateza impinduka zikenewe. Bitari byo bagasigwa banduye badatunganye mu mutima. Nabonye ko iki gikombe gisharira gishobora kuryoshywa no kwihangana, gushikama no gusenga, kandi ko kizateza impinduka zigamijwe ku mitima y'abantu bacyakira, kandi Imana izubahwa, izahabwa ikuzo. Ndagira ngo iki kintu tucyumve neza. Coronavirus COVID-19 yaje imeze nk'igikombe gisharira kuri iyi si yose, ariko ntabwo Imana yari biyobewe. Imana hari icyo yifuza kudukorera. Imana yanyeretse ko yahaye ubwoko bwayo igikombe gisharira bugomba kunywa kugira ngo icya mbere ibweze kandi buboneze. Iki gikombe rero abantu kidashobora kugirira umumaro ni abantu bakurikira. Ni abantu bacyakira ariko bacyakira muri ubu buryo. Icya mbere ni abantu bacyakira bakongeraho kwivovota, kwinuba no kwiganyira. Mbese muri ibi bihe by'iki cyorezo ibi bintu ntabwo bikuranga. Nuri kwivovotera Imana, nuri kwivovotera pastor, nuri kwivovotera firidi, nuri kwivovotera union, nuri kwivovotera division cyangwa GC, nuri kwivovotera abakuru b'itorero, nuri kwivovotera abantu runaka muturanye, no ntabwo ari igihe cyo kwivovota. Wikwivovota, ibyo biri gutuma igikombe kirushaho kugusharirira. Ahubwo ibanga, mbere ko tugera ku ibanga, inyandiko iravuze ngo igihe rero uranzwe no kwivovota, icyo gikombe ntikigire umumaro. Imana izakongera ikindi nibitagira umumaro, ikongera ikindi nibitagira umumaro, ikongera ikindi. Nibona yakugoragoje bikanga, izakurekura imbuke, ntako izabitaragize. N'abandi benshi baragoragojwe ibi by'ubusa. Rero ngo ibanga ryatuma iki gikombe kiryoha ni ukwihangana, gushikama no gusenga. Ndagira ngo Imana idushoboze kwihanganira ibisa n'ibidushaririye muri iki gikombe cya coronavirus COVID-19. Ntabwo byatunguye Imana, kandi Imana ntabwo yabikoreye kutubabaza, nta nubwo igendereye kubabaza abantu. Ahubwo Imana yacu iradukunda, idufitiye umugambi mwiza. Ndagusabira nkwingingira, ubwo turi kwiga icyigisho kivuga ngo itsinda ridasanzwe, usaba Imana nawe gushyire muri iri tsinda riheshe isi umugisha, itsinda ryiteguye gutaha ijuru, itsinda rikerereje imiyaga igomba kugwira isi. Ndagira ngo ubwo dusoza icyigisho cyacu kivuga ngo itsinda ridasanzwe, nagira ngo ngusomere amagambo amwe nasomye mu migani nyafurika. Aravuga ngo when the roots of a tree begin to decay, it spreads death to the branches. When the roots of a tree begin to decay, it spreads death to the branches. Igihe imizi y'igiti itangiye kubora, icyo giti gikwirakwiza urupfu mu mashami. Igihe imizi y'igiti itangiye kubora, iyo mizi ubwayo ikwirakwiza urupfu mu mashami. Isaho ntiwasanga Imana yaratwitegereje ikabona tumeze nk'iki giti gifite imizi yaboze, yabona imizi yacu yaboze ikabona n'amashami agiye kwangirika. Imana igashima yuko ibi bisa naho bitugoye bitugeraho, kugira ngo ahari dusubize agatima impembero, nibura tudahirima. Iyo tekereje ikitwa imizi ku giti, kuri jye imizi mbona ari nk'umutima ku muntu. Imana iyo ibonye umutima w'umuntu utangiye kubura, utangiye kumungwa, utangiye gupfa, Imana ntabwo ishobora gukomeza, ntabwo ishobora kurebera uwo muntu. Yamugoragoza ikamuhindura, ikamushyira mu mvura, ikamushyira ku zuba, ikamushyira mu gicucu, ikamushyira mu bukonje, ikamushyira mu bushyuhe, kugira ngo nibura uwo mutima utayicika. Ndashima Imana yuko imitima yacu benshi yabonye yari igiye kubora, yari igiye gupfa. Kandi iyo umutima urwaye, umubiri wose uba urwaye. Nta gikorwa kizima umuntu yakora ngo kinezeze Imana, kinezeze n'abantu, umuntu aba nyine ari nyagupfa.
cyakora birashoboka yuko mu bigaragara amashami yaba ataragira icyaba kuri jye nimbuga amashami ku muntu ndavuga ibigaragara inyuma gusa ariko imana yireba ikareba umutima ikabona warapfuye ndagira ngo ninginga imana dusoza icyigisho dusabane na Dawidi Zaburi 119 umurongo w'ijana na karindwi n'umurongo wa 88 dufatanye gusenga isengesho na Dawidi ibisengesho tugira tuti ndababazwa cyane Uwiteka unzure nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije ndababazwa cyane Uwiteka unzure nk'uko ijambo ryawe ryasezeranije niba wibonaho ibimenyetso by'uko usa naho wari uri gupfa cyangwa se wari warapfuye umeze nk'iki giti imizi yacu yamaze kubora nagira ngo usabe Imana ikuzure kandi ishobora kubikora Yesu wivugiye ku gituro cya Lazaro aravuga ngo nige kuzuka n'ubugingo ashobora no kuzura umuntu wari warapfuye mu by'umwuka akabaho umurongo wa 88 uragira uti unzure nk'uko imbabazi zawe ziri kugira ngo nitondere iby'akanwa kawe kahamije numara kuzuka uzabarirwa muri iri tsinda ridasanzwe y'amagambo nagize icyo kwibukwa ndifuza kutayibagirwa nuwifuzwa ibi byose page 203 gika cya kane abakorera Imana baramutse bakuye ku isi ndetse na mwuka wayo agakurwa mu bantu isi yabisigariye kuba umwirare no kurimbuka ibyo bikaba ari byo ngaruka y'ubutware bwa Satani nubwo abakorera ibibi batabizi burya imigisha babona muri ubu buzima bayikesha ko ku isi hari abantu b'Imana babandi basuzugura bakanabakandamiza ndagira ngo Imana ifashe nawe igufashe tubarirwe muri ritsinda ridasanzwe mbese waba wifuza kwegurira ubugingo bwawe Imana yo mu ijuru ndagira ngo ibyo niba wifuza kubikora ubikore vuba ndakurarikira gufatanya nanjye guhimbaza Imana mu ndirimbo ya 228 ivuga ngo umutima wanjye wari wihebye muririmbyi yarageze ati umutima wanjye wari wihebye ibyaha byanjye byantaye mu rwobo nkakambira Uhoraho ndi mu isayo maze araza nkuramo none ndiho Imana yifuza kugukorera iki gitangaza umutima wanjye wari wihebye mbese nawe urihebye ibyaha byanjye byari byantaye mu rwobo mbese ibyaha byawe byamaze guta mu rwobo nkakambira Uhoraho ndi mu isayo maze araza nkuramo none ndiho nawe fatanya n'uyu muririmbyi utakambira Uhoraho Uwiteka ashobora gukiza kandi umusanga wese abasha kumukiza kandi aragukuramo ubeho yankuyemo yaransayuye mbe guhamya bwiza maze ampagarika ku rutare kandi anyigisha kuririmba ndamwogeza haleluya yanyigije hafi ku rutare nimpaguma ntabwo nzongera kugwa byatumye intambwe zanjye zishikama nzahaguma nzahambikirwa ikamba niwe wanyigishije indirimbo nshya nyiririmba ku manywa na nijoro ubu nibere mu mudendezo nzakomeza nsingize uwankijije nzaririmba ibitangaza bya Yesu nzamusingiza bose babimenye nzajya ndirimba agakiza k'iteka kugeza ubwo bose bamenye Imana aka kanya ndinginga Imana ngo Imana ikiza Imana ibabarira Imana y'urukundo Imana yumva gutaka kw'abantu Imana yakijije benshi dusoma mu byanditswe byera nawe igusure nuko waba warasayishije bikomeye yiteguye kukubabarira amagambo nsorejeho ni mu gitabo cy'Uwifuzwe byose n'ubundi page 212 avuga ngo uko ni kumunyabyaha wese ashobora gusanga Kristo yaradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze ahubwo kubw'imbabazi zayo Satani nakubwira ko uri umunyabyaha kandi udashobora kwiringira kubona umugisha utangwa n'Imana ujye umubwira ko Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha nta kintu na kimwe dufite cyo gutuma Imana itwemera ahubwo iki kintu dushobora kuyibwira ari none ndetse n'iteka ryose ni ubunyantege nke bwacu bwatumye imbaraga yayo kuducungura ikenerwa tumaze kuzinukwa kwishingikiriza kwacu kose dushobora gutumbira umusaraba w'i Karuvari tukavuga tuti nta kiguzi nkuzaniye mu biganza byanjye nikomeje ku musaraba wawe wonyine Uwiteka kugirire neza Uwiteka kurebe neza Uwiteka gushobozi kuba muri ritsinda ridasanzwe rihesha isi umugisha Uwiteka gushobozi kumwakira no kumugundira no kurushaho kwiga isomo vuba
kugira ngo twimuke tujye mu bindi kandi bidatsinze tuzaboneke mu mugabane w'abaneshi tubarirwe muri babandi azabwira amagambo meza avuga ngo nimuze mwe bwa budataye umugisha uku ni gusenga kwanjye nisabira nawe ngusabira ngo Imana biduhe ubuntu mu izina rya Yesu amen mana yacu ubyo dukunda cyane turagushimiye cyane kubwo ijambo ryawe tugushimiye cyane yuko ijuru ryose riri kwizamu kugira ngo hatagira umuntu n'umwe warimbuka uzarimbuka n'ukuri inyandiko irabihamya azaba yizize nta kijuru ritakoze ryaduhaye inyandiko ryaduhaye ikoranabuhanga ryaduhaye uburyo bwinshi bwo gukoresha kugira ngo abari hafi na kure bagerweho bamenye ko mu ijuru hari Imana ibabarira hari Imana ikiza hari Yesu wita kube hari Yesu wifuza kubana n'uwo yakunze mu bwami bwo mu ijuru uturinde kwibera inkomyi ntabwo ibyaha twakoze bikwiye kuba impamvu yo kurimbuka ahubwo Yesu gacyambaye imyambaro yagitambye uyu mwanya uhagurutse akamubwira ibye akamusaba imbabazi aramubabarira udushoboze kwiyunga nawe kandi udushoboze gukanguka muri iki gihe benshi basinziriye udushoboze kubonera imbaraga mu ntege nke z'abandi udushoboze gushyuhira mu bukonje bw'abandi kandi ubwo impande zabivuze tuzabarirwe mu mugabane w'iri tsinda ridasanzwe rizazamukana iki kirere n'abaneshi ibyo nibyo nsabye n'inginga ngo Imana ibimpe ibihe n'undi wese uzakurikira iki cyigisho mu izina rya Yesu umucunguzi wacu ugiye kugaruka ni amena.